Irabizi ko irusha Rayon Sport ubushobozi. Urumva, irabizi ko umukinnyi yashaka muri Rayon yamubona mu buryo buyoroheye mu gihe adafite amasezerano. Irabizi neza ko Fall Ngagne asigaje amezi 6 ku masezerano afitanye na Rayon. So Fall Ngagne, uretse iriya mvune, tuvugije ukuri, yaguma kuri uriya muvuduko, nta mpamvu APR itari kumugura. APR yaguze Bogota, APR yaguze Jano, APR yaguze abakinnyi benshi ikuye muri Rayon Sport, nta nkuru yaba irimo. Iyo aza kutavunika, n'ubu agarutse agakomerezaho, APR yamugura. Ahubwo mbere Ko niba hari ikintu cyagoye APR ni ukubona abataka Hassan beza. aravuga ngo Rayon, mvuga ngo nta kintu na kimwe, nta n'akanunu kuko APR yifuza Fall Ngagne, ntawigeze amuvugisha, ntawigeze amwegera, cyane ko Rasitaman ufasha APR gushaka abakinnyi ngo bataziranye. Nibyo Izo avuga. ni message yansabye gutanga. Ubwo ni ubutumwa bwe. Ni ubutumwa, kuko yarayandakariye cyane, numvaga ashobora rwose no kundega. Ahubwo se Ariko ubu hano we are good. Niba Hasana nyumva, nyandikira ngo we are good. Ibintu mvuze ntabwo ari amakuru yanjye, ibintu mvuze ni message ye ku byo ahakana natangaje. Ahubwo se dukuye ibya APR, wenda n'andi makipe ashobora no kubona ikipe irenze ya APR wenda akinye neza nyuma y'uko amaze hafi umwaka adakina. Kuki Rayon Sport itakurikirana nawe ubu ngubu? Kamwongera se? Reka mwongere amasezerano. Wabanje usikoreba uburyo na Kugira ngo navuga nti urabona umaze umwaka udakina, hafi umwaka wose, natwe twabihombeyemo, ariko bibaye byiza ni uko watwongerera amasezerano. Byaba ari Hasani, ariko Hasani umuhagarariye, ndumva ari we igomba kuvugana nawe, kuko ibyo kuvuga ngo urajya gukina n'umukinnyi kandi afite umuhagarariye, kuvugana n'umukinnyi Afite bya bindi agent. urajya kureba Rotifi kandi Usena hari ni amakosa nabyo. Rayon Sport ikeneye kuvugana na Hasani. Ariko nyuma Urabona ko Fall Ngagne Rayon Sport yatweretse- igomba kubanza kureba Nibanza irebe urwego agaruka urwego rwe. Kazuye imvune. Wikongera Amezi amasezerano nk'aya. Ibi bintu by'abakinnyi ngo ku mukinnyi bibamo ngo natwe twarahombye. Ibi bintu by'abakinnyi Ushobora guhomba kabiri none. Ibi bintu by'abakinnyi bibamo ikintu gisa n'urusimbi, cyo mubanze mukemere. Ni nka betting nyine. Ubu APR Ni ugutera tuvuga igiceri. iragura buri mwaka ko nta musaruro se. Fall Ngagne yarakwiyeretse, kuba yaravunitse icyo ni imwe mu mpamvu, ariko banza wizere ngo Fall Ngagne ni umwataka mwiza, ataravunika ari mwiza. Abakinnyi bavunika bakagaruka bagakina neza ni benshi, ariko banza Fall Ngagne uramuzi, ntabwo ari wa muntu uvuga ngo ntumuzi mbere y'uko ajya mu kibuga binashobotse. Erega n'ubundi yaje muri Rayon, n'ubundi yaje muri Rayon yakize imvune. N'aha nabyo muribuka ko Yaje muri Rayon. muribuka ko bavuga ko Rayon Sport, ndibuka ko no kuri disi Akiza twabijyagayo avuga impaka rwose. Yaje yaravunitse. Twabijyagayo impaka, abantu bavuga ko Rayon Sport yahiye. Ehe, Ariko yibwe. agikina ahita atsinda. Yaguze umwataka udashobotse. Match ya mbere ahita atsinda. Hari abavuga ngo umwataka uvuye i Burayi jye simukuraho icyizere. Iyo mvune barayirwaje irakira, ntiyatinze araza akora ibyiza. Na Rayon Sport rero uyu munsi Fall Ngagne aje agakina neza akagenda, Rayon yabihombye hafi umwaka wose adakina. Rayon Sport ikoresheje iyo mpamvu, reba umukinnyi wawe Hasani amaze umwaka adakina. Kazuba buriya Watworohera tukongera imyaka 2 y'amasezerano. Rayon Sport igira ikibazo, abakinnyi beza bayizamo nabo ubwabo baza baje gusa n'abareransa carrière zabo. Kugira ngo bajye ahandi heza. Arashaka kongera kwigaragaza. Umukinnyi nk'uyu ugaragaje Ntabwo ahatinda. numutumira ku meza arakubwira 100,000. Araguhenda. Urumva, ibyo ni urucabana, kuko arabizi neza ko ashobora kugusinyira hakaza ikipe itanga 200 cyangwa 300. Babigenje nk'uko babigenze Abataka kuri barabuze. Abedi, babigenje Abataka nk'uko barabuze. babikoze kuri Kazuba. Abedi Karenzi. Uyu muhungu yongeye gutsinda nk'uko yatsindaga, yahagurwa 300,000 muri Kure salo. Kure. None se kare babikoze Simba ni nk'uko hafi. Abedi babigenje. Simba ni hafi, abataka barabuze. Barabuze. Afurika y'Amajyaruguru Simba ni hafi. Nibyo ndiba nkubwira. Ku Ntiyagurwa. ndeshyo ya Fall Ngagne, kwiruka kwe, kwiruka ku kirenge Bivuga we no n'umupira kwiruka, uburyo ku atsinda mu mutwe, uko byonyine. atsinda n'umutwe. Igitego ni ikirenge, ni umutwe. Ni Afurika y'Amajyaruguru. Bibaye Tunisiya byanze, Misiri. None se uyu munsi Boneri ni inyenyeri muri Al Masry, ashobora kuyivamo ajya muri Pyramide, ni urugero. Cyane. None se ni gute Fall Ngagne niba utsinda, indeshyo y'abataka arayifite, ibisabwa byose by'abataka arabyujuje, ahafi ni Afurika y'Amajyaruguru, binaniranye rwose yajya muri Libiya. Cya Fall Ngagne Karenzi, icyo bisobanuye, match ziri imbere, même no kuva kuri match ya Iya. Bugesera. Bugesera yakina ku Dushobora cyumweru. kubona Fall Ngagne atangira guhabwa iminota Kuri benshi. kuko na Sumani yagarutse ahabwa iminota mike. Kuri benshi. Sumani.